abantu bakundanaga bari bahuje umugambi wo kubana nk'umugabo n'umugore niki cyaguteye kuba utahagarara hamwe ushikame ikigabo wicaye nawe ngo muganire hanyuma mucoce ikibitagenda neza mushyire ku murongo ubundi ikintu bimeze urugo rugirwa n'ibiganiro nge nta biganiro nagiranaga n'umugabo hanyuma hari abavuga ngo ugafaranka uba yaragiye nge numva utagombye kumurenganya Nabivuze gafaranga ariko buriya hari umuntu uje uvuga ngo abagabo nibabye nange hari gena njaga mbivuga ari nige nigeze kwanga abagabo bose mbashyira mu gatebo kamwe sibyo bivuze iki rero bivuze ko nimba natandukanye n'umugabo twarasezeranye ubwo isezerano ni wewe waryishe kurimbuka ni wewe bireba ngo impamvu navuze ngo twari tubanye neza nuko ubu tuvugana ugiye ahantu nari ntuye bavuga turi amugore yarabanye neza n'umugabo sibyo ariko nge nawe twari dufite ibyo dupfa byinshi yego dukumira ibi bintu nge nazanwe no gukumira ibi bintu yego nundi wese amfashe ufite umwuka wera w'Imana aze dufatanye gukumira ibi bintu yego kuko reka tutanye ikiganiro cyacu cy'uyu munsi dushimira mwese mwakoze subscribe nibyo agaciro gakomeye n'impamvu twashimira Muskundi. Turashimira rero umwanya muduha nayo impamvu duhari ku bwanyu. Reka rero dutangiye tukwakira mu kiganiro. Yego, murakoze. Amazina yanjye nitwa Maria Aime. Imana iduhane umugisha. Murakoze cyane. Turakwakira rero reka twumve bimwe duteguriye uyu munsi harimo ubuhamya bwawe. Mu buzima umuntu agenda ahura na byinshi kandi bimo n'inyigisho. Uyu munsi rero turashaka kujya ngo dusangize ndetse n'abadukurikiye ku Byahishuwe TV babashe kuba bakurikira ijyanye na story yawe cyangwa se inkuru yawe. Urakoze cyane kumpa umwanya. Mbere ya byose mbanje gusuhuza abantu bari mu bihugu byose bitandukanye hano ku isi. Yego. Abandebera bari i Buruseli mu Bubiligi hariyo bashuti banjye. Abari muri Amerika ya ruguru niyo hepfo, Afurika y'epfo niyo ruguru. Cyane cyane abantu bumva ururimi rw'Ikinyarwanda, abaturanyi b'Abarundi n'abandi bose ari mu bihugu bitandukanye. Yesu aduhane umugisha. Ikindi ndasuhuza n'izindi shuti zanjye zisanzwe zo hano mu Rwanda, abanganiriza, bampamagara kuri telefone, abangira inama, abansengera ndetse n'abantu kanabamvuma mwese Yesu aduhane umugisha. Icyo ni icyambere. Icya kabiri rero mureke dusenga Imana. Twiragize Imana muri risengesho. Uwiteka Imana Yehova, izina ryawe ni umunara ukomeye umukiranutsi ahungira magakomera. Nicaye hano kuri televiziyo Ibyahishuwe, numanura umwuka wawe wera wo mu ijuru aze yiganze kuri njyewe. Ururimi rwanjye rukoreshwe nawe, amagambo nturukamara yo kubaka isi kandi abe ayo kubera umumaro ku isi yose. Senge abantu bafite ibibazo bitandukanye, Mana ngo bagenderere kandi ubagirire neza ubatabare kuko baba bagusenze. Komeze kubana natwe kandi iki kiganiro kibi cy'umumaro mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Reka dutangire no gudushyize imbere y'Imana keka nta kirugo turuhure nayo. Yego. Ariko dutangiye utatangira wenda ku buhamya bwawe. Ngize amatsiko. Kuki n'abakristo ni iki kuki dukunda gusabira umugisha abanzi bacu n'abatari abanzi bacu? Urakoze kumbaza ikibazo cyiza Imana iguha umugisha nanjye mbanze mbikubwire. Ijambo ngo Imana iba umugisha ni iki? Nabonye ari ikintu gikomeye kuvuga rira jambo. Abanzi bacu rero burya hari igihe baba batwangira ibyo badafite. Impano badafite, ubwiza badafite, imitungo badafite, amateka mabi kuri bo cyangwa se ari abanyeshyari. Iyo basabiye ngo Imana ibahe umugisha rero, hari igihe Imana ibasanga ikabakuramo ya mitima mibi. Ya migisha ikagenda koko ikabageraho. Byaba indi mvuze haruguru badafite Imana ikabibaha. Ikindi hari igihe basanga wa wundi barwanya ari wa ahubwo uzaba nde Mose. Uribuka umunsi Mose yavanaga ubwoko bw'Imana muri Egiputi. Ni ukuvuga ngo Mose yaragiye arwanira bene se. Bari kurwana ari abavandimwe. Umuvandimwe we yarwaniraga yabanje kwica umunyegiputa. Abavandimwe baragenda bararwana. Bagiye kurwana agiye kubakiza, umwe ahita amucurira. Aramubwira ati urashaka kunyica nkuko wishe umunyegiputa? Mose abyumvise yumva ibintu byaramenyekanye kuko yarazi ko umuntu yishe yamurengejeho umucanga byarangiye. Ikintu Mose ahise akora, yakuyemo akakarenge arihuta arahunga. Urumva bivuze ngo rero Mose wahunze akajya i Midiyani niwe wagarutse gukura ubwoko bw'Imana mu buretwa. Hari igihe akurwanya muri aya maso y'umubiri, akagusuzugura, akakurebera muri ya mateka ya kera y'ibyaha wakoze, akagukubitisha n'ibyo wakoze. Nimba warasindaga akaba ari byaza kugukubitisha ati ndakuzi wari umusinzi, nimba waragiye mu marogi cyangwa waragiye mu busambanyi akajya gukubitisha bya bindi wakoraga nawe, ntarebe ko wageze mu murongo mwiza
kuburyo ahubwo yanaguterefona atiri waguteza n'isingo yandike amakomantere mabi ahubwo akaba yakubwira ati ni hehe wanyuze kugira ngo uhure na Yesu ko mbona usa neza ko mbona wateye imbere rero nicyo kintu nashaka kukubwira ko abanzi bacu tutabasengeye nguri ya mwuka mwiza tubohereza aho bagereho ntago twaba turi abantu beza ntago twaba tugira urukundo kandi na Yesu arabitubwira muri Luka igice cya gatandatu aratubwira ngo ndababwira ngo mukunde nabanzi banyu urumva ikunze umwanzi wawe hari igihe umubabaza cyane none hari igihe ukunda umwanzi wawe watanagukunda ukamusunikira kuri Kristo Imana ibamugishe urakoze cyane niwe muntu wa mbere mbara icyo kibazo akinsubiza neza nibaza ukuntu usenga ugakisengesha kubanzi bawe kibaza umuntu kugirira nabi kwifuriza ibibi kuba wamwifuriza ibyiza byaterwa n'iki yego niwe muntu wa mbere ubinshubije neza urakoze cyane kubanzi bacu n'inshuti zacu ndagushimiye cyane kubiye cyose nayo kumashije ukinsubije neza ko numvaga nabitekerezaga buranago gisubije cyose bura tugiye kuvuga kubanzi nababwira ibyiza by'abanzi banyu ahubwo mukabakundira icyo bibaho yego harakamara abanzi bacu baragafite gakomeye abanzi bacu badutera gusenga cyo ni cyambere duhora imbere y'Imana turira abanzi bacu badutera gukomera iyo tubonye badutuka duhabwa imbaraga yuko umurimo turimo ari wa Kristo kuhera avuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye kandi Yesu arongera aratubwira ngo ubwo bari kungira gutya mwebwe bazabagenza ibimeze bite ubwo rero nimba Yesu arahagurukije ibirema agahumura impumyi akagaburira ibihumbi bitanu nta ngewe ntarahaza n'abantu batanu sibyo bakagaruka bakamutoteza bakamukubita yagiye ku musaraba yabuze umuhekera umusaraba muri babandi yahagurukije na bya mu bitanu habuze uheka Simoni w'Ikirene bawuhekesheje babaye nk'abamusunikaho kubera ko ari boga arafite amatuza akomeye ati genda umufashe umusaraba byamunani ko aramaze kugwa na gatatu harimo ikintu cy'ikigisho gikomeye rero abanzi bacu baduhuza n'ishuri riduhuza na Yesu kandi abanzi bacu nibo bakizwa bakongera bakagaruka bakavuga ubugome bari bafite ubwo rero abanzi bacu si ntabwo ari abanzi ba Kristo ni inshuti zacu muri uru rugendo turakorana bikemera yego murakoze ubwo rero ntangiye ubuhamya bwanjye numva ntavuga detail kuri detail ahubwo nahita mpapa singa ku buhamya bw'urugo ubuhamya bw'urugo cyangwa bw'urushako cyangwa mbyite ubuhamya bw'umuryango impamvu ushaka kuvuga ku buhamya bw'umuryango nuko ari cyo kintu nabonye Satani yibasiye kuva kera no kugeza iki gihe noneho muri ino minsi imperuka ubu nibwo ari mu kazi cyane yarakataje ndashaka kubatsangiza ubuhamya bwanjye rero bw'urugo byadufasha cyane yego twaye mwana njyewe nashatse umugabo mfite imyaka 16 umugabo mwiza cyane w'ibogari rwose ukunditse kuri njye ariko kuko nayo hari igihe wabona atanakunditse twarabyaranye tubyarana abana babiri nako nabyaye indaheka nako ndi bwihute cyane kubera ya minota muwa mwaduhaye ubuhamya bwanjye rero mugabo nuko bitagenze neza mu kutagenda neza umugabo bimaze kwanga njyewe nkuramo akanjye karenge ntabwo twari twarasezeranye mu rukiko cyangwa mu rusengero ntabwo umugabo wanjye yarakijijwe nanjye ntabwo nari nkijijwe neza buriya habaho gukizwa no gukizwa neza nabyo ni ibintu umuntu yavuga bukira bugake buriya kwitwa ko mwamenye Kristo mukamenya Yesu mukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanyu mukaba munasenga mu izina rye hari igihe ubukijijwe ariko udakijijwe neza mu bapagani mu bantu batavuga Imana neza hose uriyo wabaye nyamurya irya nino nanjye rero niko nari meze icyo gihe nari nyamurya irya nino mugabo wanjye turabana ari imyaka mikeye yego ku myaka ya nyuma cyari kunda kuri yo wabyaye buryo ba wakuze ariko wabafashe engagement hari umuntu ubwumve wenda wihangana kuko tugiye kiganiro cyiza n'abantu badukurikiye basha kubyumva neza kuko mpare ndi ntumwa yabo ni kugira ngo ibyo bakagombye kuba bakubaza nanjye numve nabibaza mu mwanya wabo yego uvuze ko washatse ku myaka 16 kandi tuzi ko amategeko y'u Rwanda yemera ko abashakanye bagomba kuba bafite imyaka 21 naho ubwo uratubwira impamvu nibyo urakomeza ariko kumva umuntu ashatse ku myaka 16 biragoye ntabwo nzi uburyo cyeke nawe ndakera amategeko yari ariho atandukanye nayo uyu munsi hari ego murakoze wari ubyemerewe kuba washaka ku myaka 16 na n'ubu rero amategeko y'u Rwanda ntabwo yemera ko abana b'iyo myaka bashaka ego ariko hari amategeko y'imyuka na karande yego abanyarwanda badukurikiye bo barabizi cyane
harabaterwaga ari batoya mu bice by'ahantu runaka harabaterwaga inda ari batoya iyo myuka na karande bikurikira abantu iyo tuvuze karande bo barabizi harababyarira mu rugo atari uko ari babi harabahungu batera mada akaba yatayenda ari umwana w'imyaka 18 izo karande abantu bose badakijijwe cyangwa se badakijijwe neza zibageraho nange rero navuga ko iri ari imyuka yangendagaho kandi nta mahitamo nari mfite kuko nari ntaramenya ibyo ndwana nabyo kugira ngo menye intwaro na ntwara n'imyambaro nambara yo ku rugamba yego wakomeza nuko rero uko byaje kugenda nge naratsinzwe yego urumva umugabo yanshatse ari mukuru yarazi icyo ashatse yarazi nuko bimeze yarazi uko urugo rumeze ariko nge ntabwo nari nzi uko urugo rumeze bura rero urugo niyo mpamvu bavuga ngo abantu bagiye kubakana kubaka yuvuze kubaka ni itafari utera rugashyira kurinde yego mu mucanga ni ibyondo bitewe na karite y'ibyo mushaka gukoresha yego mugiye kurwubakana nange rero nashakaga kubaka urumva nashatse ndi muto ntabishaka ariko nkimara kubyara umwana wa mbere nakunze umugabo wanjye cyane nkimara kubona umwana yego mbonye wa kabiri ndavuga nti tugiye kurwubaka ariko kubera ko atarakijijwe nange ntakijijwe neza kwihangana byaratunaniye yari afite imico ntashoboye kwihanganira yenda nange nshobora kuba nari mfite iyo mico adashoboye kwihanganira induru bombori bombori ndavuga nti hoya kankurema kanjye karenge birananiye ni njyewe wataye umugabo ni njyewe wafashe abana mfata n'imyambaro musigira ibikoresho bye byose byo mu nzu sinitaye ku mafaranga afite nubwo nayo nta yasaga ari nkaho yari hafi ya ntayo ndavuga nti njyewe icyo mpaze ni ibingibi ariko abana banjye ngomba kubatwara kuko nicyo nashakaga ndi umwana w'ikinege nari naragize umugisha wo kubyara numvaga ariwe mutungo bwite Imana impaye muri urugo rushako rwanjye njya gushaka ubuzima ndastragoringa ariko nkasenga nkasenga nkajya mu materaniro atandukanye nkaba nashobora kujya mu byumba by'amasengesho umuntu umubyeyi ahora asenga kenshi nubwo abukora ibyaho urasenga noneho kwa kushaka kwanjye nibyo narindi kubabwira umugabo yaravuga ati azagaruka umugore utatwaye ibikoresho byo mu nzu akabasize ibintu byose azagaruka ariko ndamubwira nti hoya ntabwo nzagaruka ubyibagirwe kuko byari bibaye kenshi buriya gutandukana hari igihe urahukana ejo kaba mwasubiranye ukahukana ejo ko mugaba mwasubiranye uko mwahukana none ahubwo havuka izindi ngeso mwasubiranye mwaso ejo bundi mutandukana yanagukubise kuri bamwe na bamwe ariko jyewe ntago navuga ko umugabo wange yageza nkubita nta nubwo nari mfite n'umugabo rwose ugira n'urusaku nta rusaku yagiraga abantu banyumve neza kandi mu mico yanjye ntabwo ari kwivuga neza ikintu cyose umugabo akenera n'inshingano nabihagaragamo neza nakundaga kuririmba indirimbo nyinshi zigaragaza ko ngomba kutagira amagambo yo mujinya mu rugo zigaragaza ko ngomba kugira ineza mu rugo nta n'umugabo wanjye n'ukwenda ntabizi ko yaza kuri kamera arabizi ko tutigeze dutandukana hari uwa rwanye n'undi cyangwa ngo tuvuze induru ahubwo ari biba byananiranye hanyuma ngize amatsiko n'umuntu dukurikiye abasha kubyumva kandi nawe yakikubaza aba yakureba uravuze ko mwari mubanye neza icyo ni kimwe ntandwe twumva ko hari ikibazo cyaje hagati yanyu ese nta kibazo cyabaye muhawe impamvu yatuma mutandukana urakoze ni ukuvuga ngo rero iyo muri mu rugo mu mugabo n'umugore muri mu nzu abaturanyi nawe ushaka kumenya ngo hari ikihe kibazo yego akari mu nda y'ingoma kamenywa n'uwayikoze sibyo bivuze ngo impamvu navuze ngo twari tubanye neza nuko ubu tuvugana ugiye ahantu nari intwe bavuga turi amugore yarabanye neza n'umugabo sibyo ariko nge nawe twari dufite ibyo dupfa byinshi havugira hanga simvuge ngo yakoraga ibi nibi bimwe hari gihe nabivuze rirancika sibyo ariko simba ashaka kubivuga uriya n'uwa Yesu nshaka kubivuga kambwa ati dore wa murokore wagiye kuntanga ejo bundi akagwa sibyo kandi nifuza ko tuzajyana mu ijuru ntabwo nshaka kumuhomba rero urabona ntabwo ushaka kumuhomba kandi n'undi waramuhombye kuba ariko utamufite uyu munsi wa none mutari kumwe mu nzima ntabwo numva ko hari izindi nyungu mufite nta nubwo twanasubirana uko rero hari impamvu yatuma ariko birashoboka kuba ashobora kwihana neza akajya mu murongo wa Yesu akamunzanira kuko umunsi genda uwa Yesu
hanyuma nk'abantu barabanye bakundanye ugafata umwanzi kwati reka ngende ndetse n'abana banje yabikomeye nuko ari byo amushinjaga yabikomeye yego yabikomeye pe abantu bakundanaga bari bahuje umugambi wo kubana n'umugabo n'umugore niki cyaguteye kuba utahagarara hamwe ushikame kigabo wicaye nawe ngo muganire hanyuma mucoce ibitagenda neza mushyire ku murongo ubundi kuntu bimeze urugo rugirwa n'ibiganiro nge nta biganiro nagiranaga n'umugabo nafite umugabo ucecetse cyane ubaze ikibazo nta gusubize nta biganiro yarazi byaterwaga n'iki nta kiganiro nose umuntu ukunda akenshi hari twumva umuntu ngo ari timide ntabasha kuvuga ariko imbere yuwe biragoye ko areka kuvuga ntabwo bibaho umuntu ugukunda iteka ryose hari utaganiriza ariko uwe umubyariye rero buriya hari igihe ushaka kubyarana n'umuntu yego mukabyarana by'impanuka sibyo cyangwa se mugashakana mukundana ariko mwagera mu rugo ntimubishuti umugabo n'umugore n'ubu mbibabwira bari kunkurikira abenshi barakundana niko ntabwo ari inshuti niyo mpamvu usanga avuga ngo ntuzamfatire telefone harimo na password yego ntabwo ushaka guhereza password umugore wawe kumvise kubera iki ntabwo ari umugore wawe wamugize inshuti wamugize uwo mukundana ubwo rero habayeho kudakunda gukundana ko ntihaje mu bushuti nibiganiro ntago biba byiza gihe cyo nabuze ni ibiganiro nabuze keya abagore bakunda keya mugore sha nubwo nturiya ko bajya batanga indabyo baguze nubwo waruca muri jaride ukaruza ugashyize inyuma ukakamuhereza karuta bya bindi wakuye hari waguze n'amafaranga bitewe n'umutima wawe urumuhanye n'ubu rero ikibazo gihari muri izi ngo nta kiganiro gihari cy'abashakanye nta muntu ubwiza ukuri mugenzi we yego umugabo arakubwira ati ndagukunda monamuru uri akamufata neza rwose ariko akambwira ati telefone yanjye ntuzigera uyikoraho yego urumva wamaze kunkumira kandi wibuke ko igihe imana yabwiraga Adamu na Eva akabwira ngo kiriya giti kimenyesha ikibi n'ikiza ntimuzagikoreho uko umunsi mwakiriyeho no gupfa muzacyo iyo ubwiye umugore ngo telefone ntikoraho ayihigira icyo yego iyo yamaze kubona amabanga yawe y'ikuzimu reka mbivuge gutyo urareba za pornography uravugana n'indaya ziri ku mbuga nkoranyambaga uraganira n'abantu babahehesi cyangwa abakobwa mukorana mu bintu bijyanye n'ubusambanyi uremera umushahara wawe ukawugabanya kugira ngo ukomeze ubeshye uyu mudamu byanze bikunze nabimenya ntago n'umuzubaka ariko wenda tuvuzeho gato aho ngaho biterwa n'iki kufite umudamu wawe n'iki kintu wara wa respecting akuzamubona ntukibone kituma wajya muzindi ngo urakoze buriya hari ikintu namaze kubona twari tuvuze ko bituruka kuri satani ariko buriya hari umuntu uje uvuga ngo abagabo ni babi nange hari igihe najyaga mbivuga hari n'igihe nigeze kwanga abagabo bose mbashyira mu gatebo kamwe kandi kuko nabyaye abahungu nkajya numva nange abahungu banjye bazavamo abagabo ndavuga nti umva abagabo ni babi uretse abana banjye kuko numvaga n'ingi uzabiyerera nk'abiforomera noneho nza no gusanga n'abagore ari babi nabo ari bakabutindi ndavuga nti ibi bintu bigomba gukosoka gute niki kintu twakora ngo imiryango yo gusenyuka nukuvuga ngo uyu muryango nge nawe turakundanye urampararaye urampararutse kuko maze kubyara gatatu cyangwa se kane nangwa se inshuro zirindwi wowe ushatse undi mukobwa ukiri muto yutaranabyara cyangwa wabyayeho rimwe navuga ko biriya bintu ugize indambi kuko wari kwihanganira ibibazo dufitanye tukabiganiraho ukabwira uti madamu hari to narangaje umuntu akoresha mu biganiro by'abashakanye ntubigire intambara noneho maze kubona ko yaba umugore aba mubi n'umugabo akaba mubi nza gusanga kote febre dufite nizo kutaganira no kutubahana indi kote febre dufite ni yuko tujya gutandukana twazabiranyijwe n'uburakari ariko tukirengagiza ingaruka zizaza nyuma usigiye abana batatu urashatse hariya naho uzahabyara batatu uzasabwa sharije udafite abana ntibazigera bakubaha n'uzibura ntabwo ushobora gutekereza ingaruka z'abariya abana zigiye kugaruka nyuma yo gutandukana kwanjye nawe ntabwo abana bazagukunda bamwe bazajya banagusuzugura kwita amazina biboneye icyo bisaba rero birasaba ngo abantu be twese uko tungana ndimo wowe urimo wubatse urugo ucyambaye iyo mpeta Imana yaguhaye dukumira ibi bintu nge nazanywe no gukumira ibi bintu n'undi wese amfashe ufite umwuka wera w'Imana aze dufatanye gukumira ibi bintu kuko ikigaragara mu bushakashatsi buri gukorwa
turatandukana abana bikabagiraho ingaruka. Abana bari kunywa ibimogi, amatabi, gusinda mu bubyiniro, mu tubari n'ahandi hose baridoroga. Iyo muganira kenshi usanga ari ubutane bw'abashakanye bwa biteye. Yego. Ibyo bintu rero kugira ngo tubirwanye tubikumire bene data. Turifashisha iki gitabo ubundi dusenge n'Imana. Yego. Tuganire. Tubwizanye ukuri. Ni ukuvuga ngo nitwiga kuvuga amagambo meza hagati yacu. Umburi wese akubaha mugenzi we. Yego. Urukundo rukazamuka. Kwihangana nabyo tukabigira kuko imibereho iragoye. Uyu munsi turaho abashomeri twese mu rugo kandi dufite abana. Yego. Wabwira umugabo uti wa mugabo waje tukajya gufatanya ubuyede. Ati wejyayo. Njyewe twaraga imodoka urabona najye muri kiragikwa. Yego. Isoni zimwe zirisha iki uburozi. Njyewe ndi bujye kujya kugikwa nkori kiyede ngusize mu buriri. Nza n'ibihumbi bitatu. Ubu niho bageze byera byari na bibiri. Ninza n'ibihumbi bitatu ndi buteke nkubwire ngo ngwinurike. Ariko ni nkubwira ngo ngwinurye wa mugawe. Ntabwo uzababara se. Kubera iki iyo tujyana kuri cyagikwa bari kuduha ibihumbi bitandatu. None njyewe ngenyine wapfiriye ifiyeri. Kugira ngo nzakubahe bizagorana. Niho nzakubwira ngo ndagutunze. Yego. Nkirengagiza cyagiye wantunzemo nipfunwe ufite namasoni. Icyo bisaba rero ni umwuka wera w'Imana ukatuvanaho ubwibone, ukatuvanaho ibintu twihaye tugasenga Imana ikaduha umwuka wera wayo. Sino Satani yicaye mu ntebe zanyu ayo madive mwaguze, ayo mazu mwubatse, ibyo bintu muri kwiha muvuga ngo abana bariga mu bigo bikomeye. Ntacyo bimaze mudafite Kristo mu nzu yanyu. Mutarasoye daimoni na Satani zicaye muri ariya madive. Kuko uricara ku idiva ryawe ukareba televiziyo nziza ariko ufite imyuka mibi ya Satani. Ikintu rero bisaba birasaba imbaraga zo mwijuru. Birasaba imbaraga zo mwijuru pe. Hanyuma wenda ubushize sinzi niba wana barabonye icyo kiganiro. Hari ibintu bimaze iminsi bicicikana ku mbuga nkoranyambaga harimo inkuru ya gafaranga. Nabo barabibonye nkuko nayo nayibonye. Inkuru ya gafaranga inagezweho. Gafaranga nawe yaratsindwe nkuko twese dutsindwa. Yego. Gafaranga yaretse umugore mukuru. Baratandukana. Yego. Ariko mu byukuri biriya bintu ntago bikwiriye. Jo bundi nabwiye abantu ni umuntu wese ushaka gushaka bamureke. Uzimpamvu mbabwira ngo bamureke imbere hari urubanza. Yego. Yaragiye ararahira imbere y'Imana ko atazatandukana n'umugore we. Bazabana iteka. Iyo ndahiro arayifite ku mutwe we. Kandi ni mutandukana nuri uzongera ujya kurahira. Ubonye mwajyaga mutandukana itororo rikabaca. Rikabashyira handi hantu bakabaganiriza bakanyuma bakaba ariko muzashaka kuko uriya mugore wa kabiri nabwo uragenda ukamanika akaboko ukarahira. Ese koko iriya mikino muzayikina igeze ryari? Nabwiye abantu ni gafaranga mureke n'undi wese ufite freedom mu mureke. Ariko ku giti cyanjye n'ibyanditswe byera. Ariko ibyo tugomba kutirengagiza umugore ashaka yakunaniye, sibyo? Mutandukanywa n'urupfu. Kuki wumva ko nakomeza kwihagara nk'abantu umuntu kandi tutabanye neza? Buriya rero Bibiliya yabivuze neza cyane. Yabivuze mu Befeso igice cya 4 murongo wa 25. Uranyihanganira amasomo urabinyemereye. Yego. Murongo wa 25 wa Befeso uravuga ngo nuko mwiyambura ibinyoma, umuntu wese avugane ukuri na mugenzi we, kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Yego. Nimba gafaranga n'umugore we bari ingingo zombi bombi. Yego. Habayemo ibinyoma. Sibyo gafaranga na tereta birashaka ko yanateretse akinabana nawe nago dufite amateka ye. Izi ni commentaire nkuko nawe waza muri ruhando rwa YouTube ukibaza ibintu. Nta kuri kwabayeho baratandukana. None uko kumbwira ngo rengo kuki ngo nakomeza kukihambiraho. Tujya gusezerana twasezeranye ngo tuzabana iteka. Tutatandukana n'urupfu. Ubwo se warapfuye twaraguhambye. None tuvuge ko gafaranga apfuye ahagaze byarangiye. Harupfu rurenzo reka ngo urugero niba wowe wabanaga n'umugabo wawe bikanga ukagenda uyu munsi rero ushaka kongera gushaka nashaka ko nta hantu nasinze nawe nasezeranye niyo mpamvu mbivuga ndi proud ariko nza kubona arasezeranye nawe akankorera cyangwa agakora ibyo yigiraga turi kumwe hahandi nanjye nabonaga bindenze nkaruvamo sibyo nundi wese biri kumubaho n'ubutsindwe nge natsindwe nimba natsindwe ngasohoka mu rugo rero kandi mfite ya masezerano nihambiriyeho turi kujyana ntabwo nge nashaka. Kuki wakwishora mu rugo? Ndi muri Kristo Yesu sinashaka. Ntabwo bishoboka. Njyewe ntabwo nashaka. Kuki ukomeza kwihagaraho kandi ubona ariko hari undi mbona umubiri wanjye nasamba namfite irari mfite iruba abantu bari kuntereta ndi kubaha n'umwanya nkabona ubwo buzima bumeze gutyo. Ndi kugengwa n'amarangamutima yanjye.
ubwo no kuvuga ngo ibi by'Imana byananiye ari naho Pawulo yagira inama Timoteyo akabwira Timoteyo ngumva abagore bataruzuza imyaka 60 uramenye ntuzabandike mu gitabo cy'itorero kuko hari igihe babikwemerera wabanditse bakagira bakagira gute bakava mu byizerwa bagakurikira yavuze neza cyane yaravuze ngo bagaharika Yesu sibyo bivuze iki rero bivuze ko nimba natandukanye n'umugabo twarasezeranye ubwo isezerano ni wowe waryishe kurimbuka ni wowe bireba ingaruka zose ni wowe zireba njyewe rero ugifite akenge kuko mfite umwami wanjye Yesu nzakomeza mba umugore wa Yesu kugira kugeza igihe azazira yego hanyuma hari abavuga mu gafaranko baragiye nge numva utagombye kumurenganya Nabivuze gafaranga naravuze ngo bamwihorere n'ubu nange navuze ngo bamwe freedom nta nuwo ndenganyije ariko muri iri jambo niturijyamo yego imbere hari urubanza yego ariko urubanza n'urwa muntu wese urubanza n'urwa muntu wese ntabwo urubanza rwa divorce gusa niyo umuntu yakunanye ubwo hari biba bitagenda neza hari ukuntu mwicara mukabiganira ugasanga byanze nabwo byanze se noneho reka tubyemere ko byanze sibyo mugatandukana kuki wakumva kutashaka kugenda ngube hariya ngongere ugaruke mwicarana ahantu nko muri jardin nk'iyi ngiyi mwongere muganire ni igiki gituma ukomeza kwikakaza ukigenga ukumva ko icyo kibazo dufitanye kitarangira bibiri igaragaza ko umuntu wasambanye ari ugomba gutandukana n'umugabo nyamara bijya bigaragara ko hari n'igihe umugore abona umugabo yasambanye akamubabarira sibyo bivuze ngo imbabazi z'ubusambanye zirahari natwe umunsi none ntago tuzacyatumye gafaranga atandukana n'umugore wa mbere akajya gushaka ubundi nta nubwo twamugira mu buzima kuko njya mvuga ngo ni uburenganzira bwe ariko muri Kristo Yesu yakagira impuhwe barabana sibyo kuko agafaranga ni umusore agiye no gushaka neti w'inkumi cyangwa se w'umufiyemeri sinzi ubuzima bwabo ari kuri ya mudamu w'abana batata mushyizeho iki Marete amukubise igikapo mu mugongo akubise no mu mutwe umugore agiye guhora azengerezwa n'abana yirirwa kuri gafaranga mbwa ati Minerval yirirwa avuga ngo indezo bari abana nabo bazajya bahubona se ari umuhemu abazavuka hariya gukundana biragoye twagiri keretse basi mwarabaye ingumba bikagira inzira mu gatandukana none se kuba mwara bya abana bikabagiraho ingaruka byo mumva ari ibintu byo gushyigira nge simbishyigikiye uyu munsi wa none urahagarara wemyuti gafaranga ntago mushyigikiye si mushyigikiye ariko mu mureke ni uburenganzira bwe ariko zineza ko ahavuye nawe ariho uri uyu munsi none nge waho ndi uje kumwe ariko utari washa uzi impamvu ahantu ndi nge wari heza yego hari simati ngewe natandukanye n'umugabo nta hantu nigeze manika ikiganza yego kandi gafaranga yamaze gumanika ikiganza hakurya hariya abyarayo n'abana batatu arahira indahiro amaze no kuba atajye kongera kwirahira ahubwo abantu babarahiza zinondahiro nabo bari bakuye kubitekerezaho mufite umwuka wera w'Imana kuki mutabanza kubatenga ngewe mfite uburenganzira yego ngewe mfite uburenganzira ngewe abantu banatandukanye nkareba ku mpande nkuko mubona umuntu wakubise umugore afungwa cyangwa wanywera umugi cyangwa akarucuruza mukatira imyaka 25 nukuri ngewe uriya murengwa kuvuga ngo kuko ngo ari 50% bikaba ari byo bituma abana babamaye bobo bakajya kunywa zakore mu muhanda abandi bakabyara igihe kitageze najya mbabanza nubwo mwasezeranye ivanga mutunga 50% nana bakubita hari nk'imyaka nk'ibiri yageresa najya mbafunga mukabanza mukamenya ko nubwo muri bukore divorce muraya mwarateshije igihe abayobozi bagiye imbere bakabasinyisha ku idarapo muraya mwarateshije igihe bari abapasiteri mubagize iki abantu badasobanutse babarahije indahiro yuko muzatandukanwa n'urupfu none murimo murapfa muhagaze mugatandukana bivuze iki rero bivuze ko rirandahiro nibazajya banayica Ribu yari kwiye gushyiraho ari amategeko cyangwa abashinzwe kwandika amategeko uwatandukanye n'undi n'uwatanye bakareba impamvu bagafunga mu mu divorce ntago yemera ko yemewe ntago yemewe divorce iremewe ariko bajye banashyiraho n'igifungo kuko buriya n'ukwica umuntu mu mutwe n'ukwica uhagaze nge urambyaza abana batatu wamara kumbyaza abana batatu indikaza amabera kaza ikibuno kikaza ari nkabyibuha ukajya umbwira ngo ntago giteruruka umwe wasimbizaga nyiri mutoya ukibagirwa ko uko nabyibushye ariko nanwaga isombe nanwaga igikoma nkari gisombe kugira ngo umwana wabone amashereka yonke sibyo wa mubyibura uragenda urabyimba mba munini kandi wari warananguriye warampaye nange narinda undu mubyobere rugo urangije uti sugiterurika sugiterurika ukagenda ukareba inkumi kakandi gatoya uti ngwino nkugire hariya ngewe ndajya heye hanyuma nafata abana nabaguterera nkajya kwishakira bagahita bangwa umugore wijishe uyu mwana icyo gihe umugore wataye abana bavuga ko ari iki
ari inyamaswa umugore yatabana binyamaswa umugabo atabana mbese abiki nari nindi nyamaswa ni ukuvuga ngo ibi bintu byurushako nkunda kubivuga abantu bajye babijyamo bazi cyo bagiye gukora nanga joma ni ikintu ni kwiyemeza nukwihangana ukihangana ndetse mpaka kwirinda upfuye ikindi nimba umuntu yakunane yaguye sana bakozi b'Imana mu rugo babasure mubatekera gakoma muganire kuri mukaru nimba mwebwe ubwanyu umwananiramo mufite bamarene mufite imiryango abari imfubyi dufite indi miryango mu buryo bw'umwuka dufite ijambo ry'Imana ese wundi amusenga musengera hamwe dusengera hamwe tujye gusenga bamarene babo nguko nababaye imiganira usanga ubwo nabo basigaye bicubuka muri iki gihe barapaganye baraguye bavuye mu murimo bavuye mu nzira y'agakiza niyo mpamvu magira inama ngo basome ibyanditswe basengesha umwuka iteka Imana izabafasha kuko buriya nukuri nimba Imana yaremye Adamu na Eva gusa ikongera ikanavuga ngo numufasha umukwiriye nago dukwiye gutinyuka kuba twakunjira mu buzima bw'urushako bw'abantu noneho nikindi aba bakobwa bari hanze ahanga bari kunda cyane bamwe baragumiwe abandi babuze amafaranga bakashakira kuri babagabo biyubakiye ingo zabo ugasanga ahora amuhakeye amuhakeye amushuka amwica mu mutwe wa mukobwa w'umurikiye uzi neza kutereta cyangwa ugateretwa n'umugabo w'abandi urubanza rurahari hano Imana izakure izaguhanira icyo kintu nimba usanze baratandukanye cyokora barananiranye ushobora gusanga umugabo afite abana ati ngiye naradivorushije umugore twarananiranywe no mu mategeko dore ibipapuro twaradivorushije byararangiye sibyo ariko ibi bintu leta nitabikumira hakiri kare umuntu wese arajya ajya kudivorusa nange umugabo nankubiturushye ndahita ngiye nababwira nti sinshaka ko bazankuramo ijisho mu divorce divorce zirabimikino nimushyiraho n'igihano cyagereza hanyuma wowe wenda ntago aragire amahirwe kuba warashakanye n'umugabo wawe byemewe n'amategeko utekereza iki wenda ku iterambere ryawe cyangwa se utekereza iki kujyanye no gushaka no kujya kuba ku rundi rugo uyu munsi none ubonye umugabo mwabana aho barandambagiza kandi sinjya mbi mu burenganzira bwabo bwo kundambagiza utekereza iki wowe gushaka no kwitonda no kubaza ijuru no kubaza Imana no gusenga no kwiga n'ishuri ego urabifite se nibyo ndimo nibyo ndimo ntabwo nzi neza ko nzashaka ko namaze nafashe igihe kinini cyo kubabazwa nababajwe n'umubiri nagize inshuti narateretswe ndabizi ukuntu umuntu agutereta akakwanga cyangwa ukamwanga cyangwa akagutende kukababara cyangwa akaguca inyuma ukamuca inyuma ibyo bintu ni ibintu bya gipagani ariko wamaze gukizwa neza ugahura n'umusore ukijijwe neza ukagira Imana uko mugiye mukagera no mu rugo mukirukana Satani kwa rigiye munagenda mukijijwe mukongera mukagwa umwe muri mwe akagwa biba bisaba iki rero kwibwira Imana uti umpindurira amateka nzagira urugo ruzima mwiye kumera nka bimwe bya mbere ariko bizave mu bushake bwawe kuko jyewe nubwo njye ntashaka nta kintu cy'urubanza mfite ntabonye umugabo nanamubonye kuri Yesu ibyampitiramo byose nabyemera nta kintu bintwaye ko mbashije kubyakira mbashije kubana na Yesu neza ubu tuvugana ariko mu myaka yabanjirije ntabwo nari mfite imyitwarire myiza sibyo hakundi mu myitwarire z'urushako icyaricyo nzakamaro ko kurera abana ukamukuza ukabona afite imico ya gikristo yego none murimo murarera abana cyangwa turarera abana ugasanga imico ye yose niyo kuri isi isi zarimbuka nkuko kubgano wabyagenze ntabwo turi kurera abana ijuru cyangwa paradizo turimo turangiza abana bacu niyo mpamvu icyifuzo cyanjye abantu mwabyaranye mwambabare kuko ni mutandukana bakumvise nabo n'abantu bakuru kandi cyane nuko gusenga ari basenze ko gusenga harimo ibisubizo byinshi ntamuzegera Imana baganiriye wasuzugwa indi yamworoheye uwaguye akabyuka ibi bintu bigatuma abana bacu batagirwaho ingaruka kuko rwose mu bindi bihugu byo hanze byo abana banica ababyeyi akakura avuga ati ngiyewe nzamwica nzagura imbunda mwica kuko icyo gihugu kimwemere kugura imbunda ugasanga undi aravuga ati genza ahita mbindaya nimara gukura kubera iki yarangiritse mu mutwe kubera twebwe ababyeyi abantu twabyaye turi kurerera isi turi kurera abana twaberekeje kuri Yesu twe kurera amayibobo twe kurera abajura abagizi bana numva ari byo cyifuzo cyanjye cyo mu mutima Imana ibidufashijemo amen reka dushimire umuntu wese wabanye natwe ku bya Ishwe TV ni iby'agaciro gakomeye kubana n'umuntu nkawe Amplice wari umumama
ufite inyigisho nyinshi agenda tuganiriza twanyuzwe n'ibyashoye TV reka dushime nanone so batukurikira ku byashoye TV bakore subscribe byashaka gukurikira ibiganiro byashoye bya buri munsi twajya amahirwe yo twakwakiriye watuganije byinshi kandi ni YouTube channel ihari kugira ngo mubashe gukora byinshi bitandukanye harimo inyigisho nyinshi za Kristo reka dushime mwese mwanyi natwe tugeze ku musozo tunagushimira ku mwanya waduhaye yego murakoze cyane imana ibamugishe yego murakoze cyane reka nsengere bano bantu yego Data wera mu ijuru Yehova izina ryawe ni ryongere rihimbazwe ndasenze mu izina rya Yesu kugira ngo izinshako ziriho kuri iki gihe zijegera zijegajega ugende zikomeze imfuruka mu izina rya Yesu usenye ukongore aba badayimoni binjiye muri aya mazu ndasengera aba bana bavuka ko aba babyeyi bafitanye amakimbirane mu izina rya Yesu Kristo ndasengera abantu bari gukora ama business ntibyemere Mu izina rya Yesu ngo ubagirire neza turi mu bihe bigoye kandi biruhije baha urukundo rwawe ubaha umugisha wawe ubagende imbere n'inyuma kandi abafite ibibazo bitandukanye mana baruhijwe n'iyi si ndabasengeye ngo ubagirire neza ubatabari uyere wa Isiraheli nibyo ngusabye kandi nizeye kubitanga mu izina rya Yesu amen, amen.